Acaba nei toți. Dore se vrete gatoi. Nako akuntu wikoreraga amavarisi byose byose umujyanye byose nyo numva byagiye mu mutwe. Narije do poche byose amaga imyaka ingahe harya? 5. 5 yose. Umuri hirishura. Nuko ati ati hangane mwana. Ati hangane mwana. Oya. Ndebibaho. Tini ndegeraye. Yewe nta no kwicara ngo twicarane. Sheri wawe reka mwene. Sheri wawe wakwemera ko yikorera amavarisi. Ubwo nago yabyemeye. Nago nabyemera nako byose. Hai cum vrei? Care romantic e? Da mai îngădat. Mă se gata, inia kita anu, o kiko era mama izu bătar un carani o hau. Oia, am gândit, hai cum eu n-am gândit vizir. Chiar cu andi mugufi mugumu biri, cu andi mure mure mugumu tima. Cu mugumu tima andi mure mure, na na cu hiram urgo zenga cu bica, na uza cu corau. Chiar urgo. Ipe. Mugau se gata. Ipe. Eu n-am gândit vizir cu gata, nu mă mai cum ani tot. Acum ani tot. Buriya ribintu abantu bagufi tutajya tuvuga uko tukaba twitutse sinyo itwa twitutse buno yarageza kuba mu kuvuga agomba gusesenguramo neze nk'ubu ngubu uzambwira uti manura kari akantu nsingereyo nzakubwira ngo sinagezeyo reka reka nzashaka intebe nshake n'ibindi n'ubu nk'ahantu mba hari igihe bambwira ngo tumanikira itara umuntu bakambwira ngo ngaragera yose Kavuga ni arantsebije. Hayo nkafata nk'intebe nishaka izi nkubita hasi ariko ndagerayo. Nk'intebe nkagere cyangwa ngagerekeranya. Ariko nkarimanika. Eh nkarimanika. Cyubwemese. Akabasuye mu iryo jambo buze tubugabo nise bunuza. Ayayayay. Kabyima amatwi. Abantu bagufi twarago. Cyane ntibiragoye. Jakubaya. Ukoga yaje kukwerura. Umukobwa ubwo twaraganire nibwo yambwiye izo nkuru ambwira uti byameze gutyate rwose ndagusaba imbabazi bagenza. Naramunywereye. Sinanywaga inzoga. Naramunywereye. Mu inzoga ndamuhamagara kuri telefone nimbwira ikintu gituma unyangukanye. Ndambwira numva ndashaka kunsobanura buri kimwe cyose. Umukobwa namubona kuko nanjye mwumva ko Kamkani, mama magara tinguino nsure najya kumusura tsanga nyine yambaye urabona umuntu ajya kumusura nkuko ajya gusura sheri ugomba kwitegura sheri. Tsanga yambaye ukwi tukicariya tukaganira mu kugana ariko we muri hagati yabaga afite ibyo ashaka. Yambaye sume gusa akambwira ngo ino muri dushe ni oya ni ogandare ya ne murakoga. Basuze ndanya ati ngo ino muri dushe nsirite. Ati nuri sheri wanyine oya. Ii, neșeau ani ogu cu grum pe jabinu pe avau. Ma coga ca va muri dușa casa. Ai tu ca biega tu ca ganira, tu nu tu romantic tu eva na tu la na canjenge. Nu co, carire gura. Eu ma rog ma coga. Tu za gushkana, mușeru a garut. Uite gatoi. Yakubwira ngo uzumutsirite muri dushe muri dushe kubera ko babaga turi twenyine ubundi abahungu bahitaga babyemera kuki utabyemera urenge nakuriye kuri principe yuko ngomba agaseke buriya upfunduye igihe cyanyacyo ngo kaba karyoshye atake ikinini nagushakiraga ntabwo yigeze ugikora ntiwanshakiraga iki amafaranga oya ntabwo ushaka amafaranga kwenjoying happiness. Cum urge card? Cazi cu gosul. Aia? Hai să avem corau. Are vino nai e era. Nu mă pura. Nu ne am gura vicorase. Nu. Are ce mi tacu vii mă voce. Nu ne am gura vicor. Ei, vii tot tu vrei. Uri manzi. Nuko nuko. Ndabyishimiye da. Uri manzi. Ndabyishimiye. Nuko. Sindi uri manzi guwa by proud. Eh ya. Hari ikintu bayita kudacukumura ibintu ngo ngiye nyuma yabyo buri abira bintu biragoranye. Aho ariko manje ikintu nakuriyemo ni ikintu kimwe. Nakuze yuko nzi neza yuko nanone. Buriya abana buriya urabona umukobwa. Hari nakoze mvuga ngo
ngo yo ukore ngo mukobwa nabi ngo aragukubita tawaga ni none ni ngo bitwa numukobwa nzaba nziriki rekrek abyanga ngo nuko byagendaga ngo nuko imana yo mwijuru nyine burize bayo ayo ngejuru zabayo ubwo nyine ubwo byo byarangiriye aho yewe no kumazi no kwihangana arakuno Ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze muri Saint de Parc Jardin nziza iri hano inyarutarama mu mujyi wa Kigali ebana ni jardin ugomba gutembera byanze bikunze neza cyane ndi kumwe n'uyu muvandimwe yitwa Maniragaba Stani aka Nyundo Nyundo tugaye ikaze mu kiganiro inkuru yanjye mese cyane ibintu byose bisaba cyane ya kuri rinete zawe izanjye nazitaye neza neza Bune nkumenyere buri rinete ariko sinzi ubwambe nanjye naje ntambaye rinete natungwaje fume ko hano ni heza cyane neza cyane hano nabonye hano nageze mbona nshatse gukora ku bintu hano naraho nakoze nkagira ngo nibi ibintu byero biratangaje hari akantu bita Marie Jose nagakoze ngira ngo nagataka kumbe ni Marie Jose kubera ko hano rutundu tw'udusimba bagira atanu ushaka no gukora ku kazi mugira ngo ni twa dutaha cyane ubwo nageze ngo nagataka umwezi mbona karirutse ni yamaye nka twakina na Yesu okay ngira rero Nyundo ufite inkuru y'ubuzima bwawe muri Saint Park wabonye ufite umukunzi uzamuhazane no ndacya researching gusa okay ntacyo nibyo tujye kuvuga ni inkuru y'urukundo nibyo byakubayeho ni byaciye mu buzima bwawe twese dufite aho twaciye mu nkuru z'ubuzima twagiye ducamo cyane cyane wowe wagize inkuru y'urukundo navuga ngo yagushegeshe yagushegeshe byageze gute duhe bitangira mutajya gukundana kuza kugeza ushegeshwe inshuro irenze imwe uko nabivuga ntago navuga ko nashegeshwe inshuro irenze imwe gusa kuko ni inshuro nabara nyinshi kandi none zagiye zisa nkaho n'ubundi bisa nkaho biza byigarukamo ni ukuvuga ngo yari umwana w'umukobwa nakunze ako mukumukunda namukunze ari high school mukuba ari high school nange niho narindi ayari mu wa gatatu ako ngiye ndi gusoza CZM arangije mwana njya hanze we aragira mu gishaho gutsinda arakomeza kaminuza yakomeje ahubwo secondaire yari ari Olive yego ya metron comme agiye muri supérieur ubwo nge nari nsoje ubwo ngeze hanze kora ko numva ko mukunda nge none ngira ikintu kitwa romantic love urukundo nyarukundo kabisa biteye ubwoba ku rwego rwo hejuru umwana w'umukobwa navuze ni ubwo ngeze hanze hari byinshi akeneye ntabwo ndita ku babyeyi babo be ngo barifashije cyangwa ntibifashije hari icyo ngomba gukora mu rukundo kugira ngo yari umwana w'umukire ariko ibyo ntago nari mbyitayo cyane kuko nanjye nagomba kugira ngo ngire icyo nerekana amaze ubwo uko yajyaga ku ishuri we none ngiye nkagerageza uburyo bwo kuba namushakira Jean de Poche utuntu tw'udukoresho tumwe na tumwe transport byaba ngombwa nkanamuherekeza amugeza ku ishuri urumva nta hantu rero nta kintu nakoraga ukamuherekeza ku ishuri nkamuteza tagisi vuwatiri ngenda nkikiye matera mareta aha ubwa bukapu bw'abakobwa urabona abakobwa bafite ubuntu bwinshi bigiye bitandukanye ngenda nkikiye yumva araravunikaga kuko amafaranga asaga kuragahe kubera ko nkisohoka mubwiye ko nahise nkoresha imbaraga nyinshi
Nuvuga ngo nta kazi nakabye nahagarikaga. Uti ndakora uyu mwana mukobwa nkunda. None ndee nge nkimara no kurangiza nge nise nza mu mujyi wa Kigali. Yego. We yarari mu ntara. Mukuza mu mujyi wa Kigali none nge na making agashuwa kagiye kujya ku ishuri nkamanuka. Nitaye ngo mfite akazi nababwani mu muri uwicya mfite umwana. Wo bari ku kazi bo bageraga ngo n'umwana wanje. Yego. Mfite umwana nge nshaka kugira ngo njyane umwana ku ishuri. Oya. Hey, bakanjya bakandika nkagenda ngo njyanye umwana ku ishuri kumbe nyine n'umwana nkunda. Yego. Takiye twagera ku ishuri nkamugeza kuri gate bamubaza bati uriya ninde? Andaho ahantu nge ntajyaga ntagiraga ngira n'amakenga akabwira ngo ni musaza wanjye. Nanange umva ko nyine ntago yajya kuvuga ngo ni shere wanjye umwana ukiri muri ukiri kwiga ibyo byagaragara nabi. Kuvuga nta kibazo. Ya soje kwishwa ama mwigihembwe nkagenda nge nkajyayo akaguhamagara neka ndanabaga mbizi yego babaga bari mu yego kumana yanye nari ndegereye yego sibyo babaga nabaga mbizi bwasoza nkajya kwibyose hari none hari nige byigeze kugera no kuri revo agiye kurangiza sizime yararangije sizime kuri revo nabwiye petit frère wanjye namubwira nti ubwo nari ndi Kigali ndamubwira nti none no petit frère wanjye dore umwana w'umukobwa ari hano kandi yabuze umuntu umutwaza n'imodoka zabuze mbabarira ugende umwohereza amafaranga genda umuzane bahiga imodoka barayibura baturutse ku kigo bikoreye we petit frère wanjye nawe abyikore kuko aranyuba byana petit frère rwose respect pe atruka aho ngaho byikoreye byose nkuko nange nabyikoreraga arabizana amudepoze wabo yego ubwo siziye muri irangi ari kumwe hagataho ngaho urumva ko nagendaga nkora inchingano zanjye nese iwabo bagufataga gute so iwabo nagaragaraga neza nange nk'umukwe ngaho nagiye no kumusura ariko nyine hari ikibazo kiba kiri mu tamenya urumva yero umwana mubakire we ntabwo ari umwana mubakire uko nabyumvaga hari biraho na iwabo warakwakira baranyaje aho turahagira noneho niho hari isekeje cyane nuko ubwo umwana arangije kwiga ariko hagati mu gihembwe ari muri CZM ndamubwira ntari ko n'ubu nusoza ko nzi ko ubuzima buri hanze abugoye bizagenda bite ubu ntahaguza nk'ubituye inyuma yego tuzacika ati oya ati ntago nabigukora rwose ariko hagati none naruko hari akantu kajyaga kabamo ko kuba turi kuvugana nge nawe yego ariko nge nawe tukavugana ariko akaba ari kuri kwandika ama SMS kaba se kuri kwandika ngo ni inshuti yanjye ndi kwandikira ariko simbyiteho nkavuga ni ibintu birabasanzwe ni ibintu bisanzwe cyibura nurushyaga ibintu ubuzima mu rukundo kugira ngo hato nababaza uwo nkunda yes nkavuga ni burubwa nkunda hari umwana mwiza koko cyangwa bakire pe mwiza pe no kwisura Byari ibibazo ariko nyine bivanze n'ibyishimo n'ibisubizo mbega icyo bita uruvange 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 rw'ibintu byose nawe warije wirebuka kwisobanukirwa bikakunanira so ubwo umwana avuye ku ishuri agwa gatonga yarije yajyaga nyaka amafaranga akambwira ati narwaye ndi kwa muganga nyurereza amafaranga wenda nk'10,000 ati nabuze icyo nishyura mu rugo ndi kubamagara ntibanyitabe yego nkikoza kuri banki arege na muto nabiroga nkagira n'imaguru niruka mucaka ubwo nkaza kugarura ubwenge ruko nzi ko namaze kumwohereza amafaranga ntabwo nkaba ari ngarura ubwenge sheri yansabye amafaranga ari kwa muganga adapfa bamuhezayo bari kubugiza imana akaba gusaba none hari igihe yakoreshaga n'inshuti ye ikampamagara ikambwira uti umva sheri wawe ari kwa muganga byanze kandi ntabwo ari kuvuga we ariko bari kumusezerera cyangwa abakeneye imiti amafaranga y'imiti sibyo hari 15,20 yo ubundi ntabwo banki nari nakreye bisa nkaho itari iyanjye yari iya sheri kuko najya gushyira amafaranga kugira ngo nta sheri atazagira icyo nsaba ngo akibure kuko njye ntabwo nashyiraga amafaranga mvuga ngo ni nayo kwizigamira wumvaga ari sheri wumvaga n'umubona urukundo ari ibyo none se kuko njyewe ntabwo iyo nagiraga nk'ikintu nkenera naremeraga nkihangana
Yeah. African indimi nange kugishakisha handi nge kureba ukundi kuntu bigenda ariko nange gukora kuri amafaranga kuko hatoshira shora kunungura bikabije bibazo. Ubwo asoza kwiga soje kwiga turagumya turavugana mu buke buke ukundo nange niko ruri kuzamuka nkamukubita imishinga yo kubana urumva nibwo akirangiza secondaire atari ko sheri hangare ndacyari muto. Ku myaka 20 ntawe wambwira ngo ndagiye gushingura ni nacyo ngende gutegereza umwaka 21 niyo ni hari ibyo nzabamaze kugera nshuti yanjye hari icyo bita papa ni wowe wegeze kumubwira ambwira ati urukundo rutera imbaraga oya nange papa wawe papa yarambwiye ati urukundo rutera imbaraga nange ndabizi mu busore bwa urukundo yes yego yarabibonaga kuko nange ubwanjye narakoraga no mutwe ukabona ko ndajijutse ndajijutse pe kubera imbaraga mvuga nisha natazambenga iwabo batazancishamo ijisho kuri hantu hose pe gukora ya kuko urumva ni umwana wo mu bakirebe ibyo mu bakirebe biragora agato rero amaze gusoza navuze ni hari ibintu umwana w'umukobwa ugeze hanze akeneye kugira ngo batazamubura abandi bantu batazagira batazagira ikintu bamusaba yego atazaje gusaba kuko ndabaze bashinyitse amenyo hagati ubwo ikintu nakoze ni kintu naravuze ni noneho ubwo bimeze gutyo mu bushobozi bwanjye ntabwo ari bwinshi hareka kanze nkwereke nibwo icyo gihe nari mfite umumama w'umucuti wanjye ya akora ku kibuga cy'indege namubwira ni noneho urabona nkeneye ikintu bita perfume parfum parfait. Eh. Eh kene aga t-shirt case. Sibyo? Johannes? Dubai. Oya. Ah! Dubai. Nizina ry'Imana nta kintu cyo hanze ndambara. Nizi ngizi harara njangura ngo bita mu busanza. Na ni soko rangahe nangahe nangahe ariko nyine navugana umwana w'umukobwa ngomba kumwubayisha akomba kwambara ibintu bya Dubai. Umwana wo mu bakiri. Yego. Ntago najya kugura ikintu cyangahe baba yakire ipapa yakire bati ah iyi marike ko ntazi. Eh iyo hanze. Eh gomba kugiza ikazi iriho na karaga facture nyine kagaragaza ko ari bya turutse Dubai. Byose nabishyiraho. Ntabwo nagomba kuyifunukura ndangije nuko ngaranze ndavuga ni bigomba kuba noneho mpanga igihe ngomba kuzajya kumusura noneho bya nyabyo n'ababyeyi bahari kuko hari igihe namubwiraga ngiye kuza kugusura niyo nazaga kumutwara ntabwo nageraga iwabo we nigeze kugera iwabo rimwe barambona ubundi bakajya bambona ku mafoto bati nta kibazo umwana mwiza ntaribi ubundi mpanga igihe cyo kujya kubasura noneho bya nyabyo iwabo bakambona basaza bo bakambona mbega bose bakambona ndagiye ngezeyo ariko muga ati kuyipanga ubwo urumva nari naramaze gutumiza n'ibyo ngibyo byo hanze kugira ngo nzagire te nzabimuhereze urumva kapira barangira amahirwe barakaza nabwo mama nawe yarafotoraga akanyere akangaka urabona sayizi ariyo ni yego parufe hari parufe bita my love ngaho niko yanditseho my love eh nziza nziza kuko nanjye narebaga ngavuga ubundi ndayimuhera iki koko haravuga nari ku rukundo nyine ni rwaratsinze kandi amadolari menshi parking eh parfait igura 22 amadolari 22 amafaranga y'u Rwanda kuko niho nayabariye mu mafaranga y'u Rwanda 22 kuko njye niba ngiye kwisiga ngo ya bitatu atanu ibura njyewe ya 22 uvuganire urumva ni inshuro nyinshi nakubye n'umupira wangahe i Dubai umupira urumva narawuguze niba ari 18,000 by'amafaranga y'u Rwanda kandi wowe wiyambare wangahe bitatu Eh bitatu urana hariye mu bambu fite nk'umupira wa mupira uriho udutende twabana niho nigurira kanje eh nyine wa bitatu bizo abana umupira uriho zira marike aka byashoboka wowe ndase ibyo kuba ngo wenda nagiye kugusirimuka eh yari kubindi imbere niko byagendaga mwana ndapakinze byose ndavuga ni ngiye gusura sheri niwabo baranyitegura ko kurumba ni narabwiye byose ndagiye ngezeyo baranyakira nk'igikomangoma pe mbona ibintu byose barabona ukuntu bigezeyo
biteguye umukwe inkoko barate n'umukwe wafashije umwana wabo kwiga byose bose barebe bizi ko atangagara ya mfanga yose agombise nago mbi kwikoreraga amavarizi jewe nikoraga ibyo nkora kuko urumva ko ntago najyaga kuya mukuriri wabo we sinzi uburyo yabigenzaga kuko ahantu yaratuye no ku no kurarete ntago byari kure cyane shaka kuba yarabizana akabihageza sibyo cyangwa akabwira wenda akabwira abo banuza be akare kainze nikorera iki ndagombaga kuba nibwiriza nkaba ngomba kuba ndaho ngaho ko byaza koze yego ubwo ko byaje kugenda ngeze yo nsanga banyiteguye buri kimwe cyose kira kitu abwena okay nakibaso nange gundicira nk'umwana mu rugo umukwe mu rugo yabo ndabasuza mbega ndumva umva ari ari n'abana batoya banganda mukora rimbi nari maze kumenya uburyo bose bateye bana batonga bashyira bitente utuntu tw'utumodoka ku buryo bunamenyaga na making sure yuko buri wese afite akantu papa uragurira mama uramugurira papa we ntago yarahari papa yari afite akazi ntago yarahari we muze ntago yarahari ariko ikintu cyambabaje ni kimwe buriya muze nuko nawe twanahuye akavuga ati mbega umwana mwiza ati muko ati nuko n'uyu amukobwa ati bimukorera ati no cyangwa bari babiziranye ubu nyine nicyo mvuga nuko nuko umukobwa ataje n'umwana arakurya okay twagiye ubwo ndagiye byose nategwe ariko nyine ngasanga nsanga ari umusaza we nsanga ari abana babiri nawe na mama we n'undi muhungu uwo muhungu rero nicyo kibazo uwo muhungu namvaga ko ari uwo mu muryango n'umukuze umuryango uwo muhungu nagiye no kuri uwo muhungu niba ibintu byose byari biri ku mutwe izo nyama izo biki ibintu byose baneguriye aho ngaho bya biri ku mutwe ababyeyi nta ruhare babigizemo umukobwa nta ruhare yabigizemo kandi nyine nta muntu wabigize muri aro ngo mu rugo iwawe umuhungu niwe wateguye umuhungu niwe wateguye njye nabyo nari nzi numvaga ari umukobwa umuhungu akicarira hariya akabona ukuntu ariko njye nkaba narigeze narakoze mistake imwe yo ndi romantike pe ariko niba umukobwa nabaga mufashe gutya mu kiganza numvaga ko ibyo byabaye byabaye nakunze nakunze ko byemeye nagenda nkaryama nkumva umutima atushye ngomba ndatuje rero mu rugo babona no kurya bikajya binanira kubera ko nyine ndishimye ndi mu rukundo n'ikintu cyaje ibyo byambaye ku bakobwa bane hari n'uwanutse arambwira ati ubundi uteye ute njye niba nari ngufite nyine hari ibyo ugomba kunyemurira uritwara nk'ikigoryi abeze uri kunziza iki turi kwitwara ikigoryi pe ati n'undi muntu wundi uzagerageze nibura uca akenge ku mafaranga yose wabahaye ikibyo agira bakanuka biki abo batatu ndabakubwira aho nyuma wumva ukuntu kuko nanjye njye nigeze nkumva ubwenge hari bwari ntabwo ubwo mukobwa maze gutegurwa byose bamaze kunegurira amaze kurya ndataha ndagenda nishimye niwe wabona abemeje ikintu gisekeje aka gakote niko najyanye maze gusoza ariko niko natwaye ngenda nkambaye babone ko kusobanutse ubwo ikintu cyaje kuba ntacyendunge mama wamutwariye iki gitenge cyane rwose ntabwo nzi ngo ibitenge ngo babifite ngo sayizi ngo imeze gutera urumva njye nakiguze kigifunitse aracyakiriye n'abana bose abana udutente ibiki umukobwa urumva we yari afite kado yihariye ku ruhande wamufungiye iki nyine harimo iyo parufe harimo ako gapira hari n'amugore n'udukweto twiza kiramo uzi ko agomba kuba umugore wawe makumyabiri wa muhungu se nyirabayazana yari yicaye aho ngaho ntacyo amufungiye we yonese nari nzi ko ahari uwo muhungu ntabwo nari muzi narahageze gusa njyewe ntamusanga ntabwo nari nzi ko ahari aguperezanta ngo ni inde we yari amperezanta nyine ni uwo mu muryango yego
ati n'umuntu se ari cyo ne kurenzo kwa munara wo mu muryango reka da ubwo we ikintu cyabaye ni kimwe ikintu cyabaye ni kimwe nuko we yabonye ko bigenze gutyo nyine naje ibintu byose natanze byose yarishima none agakaduka ari kari ku Rwanda ko kumukoka yego ndavuga nakakadonda sagatanga nyuma kumva na umukobwa nari ntaramuhobera nari ntaramusoma usibye kumufata mu kiganza gusa kumva ndishimye aka kadona ragatere ndagwe aka kadona karambo yabona ni ninuza ni parfait yabona ni parfait ona tuno trimaye to dutera mu twosakira kumeza mana ni ana umbona rebya herya arangiye agaruye amaso sinzi ibyo niba baramucira isiri sembizi ahita mobera tutanye ayaramobereye gerebanye na wa mutipe se yarebye hirya kwa mutipe ariko ku murenzi ko ari umufamilie ntago byo ngiye byarebye ko ariko kubera ko nyuma bimaze kuba zagarazagara ngo nibwo nagiye nkurura ibintu nkagenda bisesengura nibwo yisahaguruka ahita mobera arangwira ko yewe ngo urakoze sheri ayiwe amobere imbere ya mama we abana na musaza we ntibyabaye pe ndumva yaramaze kunama yego aha nishimye cyo genda ndumva na mu cyaro hari ahantu hari ukuntu haba ibintu by'ikintu cy'igihogera ukuntu nari nambaye inkweto ndumva natashye nka saa tatu yego sijo imvura yaguye bagezo zabandutse Tabandutse kubera kugenda nikubita mu mikoke nako ikubita singongera ngiye mvuga ngani cha ya pete shari to Zigonye zikabandu pete jene nagiye kugera mu rugo nzitwaye mu ntoki Nari twaye mu ntoki kuko numvuga ne nikore wa jeje rizaga Inyaka yose amaze uteretse utanga amafaranga Ubwo mukobwa turakomeje gutyo bigeza hagati Ana umukobwa rimwe za nyuma njye nari nagiye hari ibintu bya festival yari yabereye igisenye yego tuza gutakaye ndambwira niko ndi gisenye uwacu wanyu yego ati nta kibazo tacha yaza yutange wabo ntabahari muko hari nagize mu masaha munani tsange wabo ntabahari yego ndicaye turaganiriye tumaze kuganira ari ubwo harashize nk'amezi nk'atatu arangije kwiga turaganiye tumaze kuganira imvura irakuba reka muri iyo mvura rero ibyakubye agatendo kabiriye imvura yarakubye ajye hanze abone imvura yakubye ni nyinshi arembye mu nzabona ari we ni nge nawe mu nzu twenyine icyo narambiye arambiye ati mva ngwe n'umubwiye tugeze nzu turabona ko imvura yakubye ni timba barutaye ndi mu ntara ugomba gutaha Kigali imvura irakubye kuturuka aho ngaho iwabo ngira kurarete harimo nibura nk'iminota 20 imvura yamanutse ndavuga se kuki uri kunyirukana imvura irimo kugwa turi ndisheri wawe ikibazo ufite ni iki watewe babarutaye ntabwo imvura nakwemera kigwa uri hano wenyine turi hano twenyine ni kubera iki ngo ya gombe barutaye abarantsunduye cyane hanze ndavuga ibi nibikira umuntu sheri yarantsunitse kuba turi kumwe mu nzu bitwaye iki nese ari cyo nagukore ngo hoya ngo ndumva ntazi ngo ndaze kugusobanura kuri telefone icyo nabantsunduye antora mu gikari geza hanze ndavuga ni uziko bya bintu biri sereye cyangwa nkumugira ngo nari mfite nari mfite n'igikapu Nana nsanguye gama kugikutana rwa ni bere burari ariko oya ni burari kunyinisha arajangira mpfungurira imvura ibira irashota nyinje ana barukuri imvura igwa ikagukubitira inyuma y'urugo n'umuntu arimo uzikuru ndambwire ni wanyingure ko imvura iri kugwa ati oya ati rwose mba bari rugende shaka nandi wende uwo ugamye sibyo nese ikibazo kiri mama waranzi papa waranzi basazwe baranzi kunsanga hano ricyo bitwaye Ati se barakubuje basikoro ngo hoya ngo nagwambuje ngo ariko nzabigusobanura mba bugende. Yeah. Imvura inkubise ndavuga niko kubya bintu muri seri. Nazamutse n'agahinda kenshi imvura inyagira sinayumva ndindagira. Ndi ayiwe ndindagira muri ganda ndavuga ni bise bintu kibankoreye koko. Ibi bintu ntago mbizi ntago ibintu bibaho. Ndagiye imvura iri kunyagira. Ngera ku modoka nabaye nk'agashwi ngomba gutaha Kigali. Nibikapu. Nibikapu byanyangiwe nabyo. Ndabwo ungeze ku modoka ni atishati ati se muhungu ko jojo buryo urenje mu modoka abandi urumunamba uri iki ndabwo se yuko ndabwo ni njewe nago mbizi nsinzi na murajyana nimo mujyana mu mapine ni munwara muri butu icyo nzi kintu ko ngomba gutaha Kigali ni wacu sina
kandi undi twewe iwacu yarawe afinda agomba guta ariko sinagomba kujya mu rugo sinakubwira ko nanyangiriwe modoka ibirashe shoferi nawe bambanye ati ntago bishoboka reba uburyo umeze ntago bibaho naragiye njya munuza mu gikapu ubwo kwa gundo urabona ko igikapu ariko ni imvura igwa ikaba yanyagira imyenda yo hejuru nasanze mpaga kabutura kari karimo nari najyayo mvuga nari nagiye kugisanya mvuga nti hari igenda aza koga akakabutura kagakabiki ni gatoya gwe niko nambaye bya byenda bitose mbishyira mu gikapu wumvishe maze kubishyira mu gikapu hejuru yes nagiye inyuma y'imodoka ndakambara maze gukambara njya mu modoka hejuru mbunuje igikapu cyanjye kirahari nacyo kirimo kirajuruma shofe no ntago njyana ati hati tugende ngira umuntu w'umumama yabonye ukuntu nimeze gutya nyine hejuru nandi gukonja ameze ikintu cy'igitenge ndifubika urukundo sha ngenda ameze nk'ikiragi cyagiye ndibuka na telefone yanjye yarapfiriye uko nakafashe telefone iri mu munuza muri bya byenda byatose nashugunye mu gikapu amazi nayo aragenda ajunga ye ngeze Nyabugogo nabwo nyururuka batiye ndavuga se Nyabugogo mugani ndakuramo ya myenda nyambara ntibaranyemerera kakabikini kawe mba nk'umusazi nuvuga ngo ngiye muri njyewe nari nabaye nk'ikigori ariko bo abantu bamuna bavuga ati ni umusazi umuntu w'umumama ati igitenge yarakembwira ati igitenge kigenda kifubitse nacyo wenda utwara ukundi kuntu wenda baragira ngo warwaye malariya cyangwa warwaye ndakenja Nyabugogo ngeze ndagenda nega bisi irajyanye tajyana bakanyita none urabona ngiye nkunda kwicara imbere ubundi ku modoka ngenda ndeba abantu nagiye inyuma iyo inyuma nasebye nipfunyika mu nguni ubwo rero ngeze mu rugo hantu nabaga bati beti byagenze bite nticwe njugunya rwa rukapu rw'ibyo rw'inuza bati yamaye umuhungu wacu bamuroshye muri Nyabarongo kubera ko igikapu cyaje ndagama bati bamuroshye muri Nyabarongo barambe baravuga bati timenye abana munize ye kuko ntari kuvuga yego baramureka ati ni muri karyame na murakuryama naruka naruka ratubwira buracyeye sinavuga njye buracyeye sinavuga umukobwa aramamaga nanze ko mwitaba aramamagaye nunge ngize mu rugo mbere yuko umumagara barafunguye telefone ngo barebe ibintu basanga telefone ntiyaka bafata amasimu kadi bayashyira mu yindi telefone none umukobwa akajya amamagara ku nyine kuri ya nimero yindi mukigihe nko mu minsi ibiri ishize ndavuga ni uko byose kose n'umunyenubwo hari igihe ubundi nicyo cyose stress nagize ubundi njye nta mujinya cyangwa agahinda nshobora kumarana nibura nibura iminota irenze itanu ndi kubibona ariko iminsi ibiri ntiyarashize tabwiye ibi ni ibiki iminsi ibiri yashize ubwo noneho ibi bintu ntabwo byavamo nta mpamvu yo guheranwa n'agahinda nibwo natangiye kureba ubwo bwenda byagenze burya ntangira gusubiza amahinda inyuma ibintu bimeze gutya ibintu ntarabose nibyo sibyo umukobwa ubwo nsanga yarampamagaye batumye ati umukobwa hari umukobwa rwamagaye ndamuhamagaye bimeze bite atereka mubwiza ukuri hari umwana w'umuhungu nyine ubwo nibwo yampaye inkuru arambwira umwana w'umuhungu waje imvura iguye kuriya kandi ari inshuti yanjye arangigira ngira amahirwe ntabarwa n'umuturanyi ati buriya rero nanjye naragutinye ati ko igihe twamaranye ko nta kibazo nakugezeho ati ko nta kibazo nakugezeho bite ati ubwo ya ni nyine nageze impungenge ngana oke ni sawa nari yayibutse ko mpaga amafaranga sinzi uko byagendemye nongeye kubera ko rero icyo bita guhama wari warakunze kweri sinzi ijambo yakubisemo mpita wa mujinya nayo mfite ndahwama ati shushu mbimbabarira ihangane sibyo nukuri kwimana ntabwo nkwanga sibyo suzi kuri uwanjye arabera wanjye mpita nanjye kuko numva ko nduwe ntego shiri nari ku biro ntabwo ari byiza rwose ihangane rwose apu numva nibyo birabaye so ubwo nihuse umukobwa byaje kugera hagati waje kumubabarira akuse no gutinzamo ntabwo nari gutinzamo ikintu cyaje kuba byageze hagati nyine uko urumva ko iminsi yagiye ishira urukundo ndarwivuga utamo ariko wenyine kubera ko urumva yaramaze kugera hanze ni kuri noneho wa musheri we yaramaze kuza umusheri we noneho ntararenga wa muhungu noneho yari umusirikare wa wundi yari umusirikare urumva ko ise yari mu muryango ukomeye
Mvarudira we yari umusirikare. Yego. Umva ariko arukuntu yajyaga ajya barabakiri mbese. Eh yarukuntu yajyaga kwa kundi barabari ngo mu kazi abashyaka badakunda koneka vuba. Ntangira umva nakoraga inchingano ziki. Suwo mu sherewe. Yego. Akora inchingano. Aho mu sherewe rero akankundira kubera ko muri inchingano yakaba yakoze. Eh ari ndu mukeba. Narenge nago nzi ikintu bitaba cyeba. Ari ndu mukeba. Rero narenge nange nakirwa n'umukeba. Mukeba yarajyakiri. Aye cyane ngo ubwo mukobwa tuza kuhaza kugera igihenu abantu bambiye atari ko. Sinzi umuntu naramuposinze. Umutipe wamukoreraga akazi. Eh namukoreraga akazi. Wo niyarafite amafaranga yo kujya mutangira. Cyane. Cyane. Ariko nano mukobwa uko ibyasuko se yaramubwiye ati umuhungu ntaga deranje cyo nicyambere. Nta stress atera nabiki na no. Reka tumurye. Ni reka tu nange koko ndabyemera pe. Baramukunyura. Ubwo ikintu cyaje kuba mukobwa uko bagenda bagira nza gupost. None kuri profile yange yo Facebook, WhatsApp. Imboga zaje nkoranya mbaga zose umuntu asinze umuntu wa hano yaturumbutse nabarakari nk'indurumbutse yaje kuraburiza umukobwa ati ati uyu muntu se kari kuri profile yawe byimeze bi ntinesherewe ngo ye ntinesherewe ngo none se ngo Diodoni ngo baratandukaye ni Diodoni uheze tabari ni ngongo birya na guri ntabaga ni Ndiyo to nerere kare nabenze ati kandi kuvuga umuntu eh hari kuri Facebook umuntu abampaye nimero ye nanjye mukubitiye iye tono turaganira none kuri ko bemeze gutya na gutya arambira meta ntekereza ibintu bibiri mu rugo bamenye ibi bintu yuko Nafataga amafaranga ngo nohereze mboyereze mu cyacu cyarya kuvuga ati mwana wa kunkumbuye akantu ko kunywa ahubwo yango nyamereza ngo yamama nta amafaranga kandi ubwo urumva nkaba nzi ko ari bije ngomba gukorera umukobwa yego ahubwo ni mama aramutse abenye ibintu yamfata ate kabiri ibi bintu biramutse bigiye gukarubanda naba mbaye imbwa rubwebwe kuko nta mpamvu nta gusiba birenze ukuntu ubwo umukobwa mbonye bigenze gutyo ikintu nakoze ni kimwe kubwa naragonye nkajya muganiza noneho nakumva ari gucata nkamubwira nti umva ibyo byo gucata mbaba rubireke ndashaka ko tuvugana twenyine yego ngo oya ngo nago bishoboka noneho ari ibintu yajyaga nkora twaba turi kuvugana ajya kumva arambwiye kumva ngo buretse nitaba umuntu ni yego sheri nta kibazo itaba rwose akitaba akagenda ubwo niba twa turubona nka saa tatu bikagira saa sita kiri kuri telefoni mbwira nti nta cyo sheri ndagutegereza saa sita n'igice zagera namuhamagara wenda nkasanga yayivuyeho ariko yahise asinzira nejo namubaza ntibyagenze bite nejo rwose pe nayihaye umwana ngo yarayivugiraho ngo njyewe nahise nsinzira ngo ntabwo yabimbwiye ubwo rero muri icyo gihe maze kumenya ibyo bintu byose natangiye kumuca kuri bya bintu namubwira nti niba umuntu aguhama niba njye ndi kuguhamagara uwo muntu muri kuvugana ubanza upfukishe niba kuko nkunda niba turi kuvugana nabwo ntabwo nshaka izo mesaje uri kwandika ku ruhande ntangira kumujena noneho ntangira kumujena kwese ko kuwahindutse wabaye iki sibyo wabaye iki byagenze bite akantu haranashyushye rero niba ari inkuru ziri kuguhe akamenya ndikabara nk'uko ko hari icyo bita akabara nkuru ariko buriya ntago nabirenga buriya mukecuru yajyaga yicara atetse nk'utudodo mukecuru wanjye buriya ndamukunda koko ariko nyine ni uko yaje kwitaba imana yajyaga yicara atetse utudodo akaganiriza inkuru menya ariwe wananyweyemo ivata mama menya abeshya menya mama ariwe mukecuru wanyweyemo ivata so ubwo umukobwa biza kugera abonye ko ndi kumujena ndamubwira nti urabizi ibi bintu ntabwo mbona ndabona ibintu bitavamo ntabwo nzi ibintu uri kunyina ntabwo nzi nanjye sinzi ahantu byageze none numva umutima numva uraremerewe turi kuganira ubwo twari tugeze ku rwego rwo gucyocyorana ndamwe ariko ubundi Diodoni ninde ngo ye Diodoni ninde ngo waheheze kandi ntuse bangahe ngo nzumwe ni he n'umbwira uwo rero ngo nawe nako
sawa ni rero nti nchaka kugira ngo ume details zose ku muntu bita Dieudonné arangije atari ko ngibyo bintu tangiye kuza n'ibiki numva nimbabarira ngende abarankubye banamamagaye nini mbabarira umbwire umuntu ninde abarankubye nanone yabaye nk'ibintu bibaye rwaserera tamugira nono sasa niba nge mbona ko ikigaragara nshobora kuba mfite amakuru y'ukuri kunyina ibi bintu ntago byavamo yego ntago byavamo njewe ndemera nkuko nakwizaniye nemere ngende nk'ukuryo ntago nyene nguvuge ngo mperekeze nge ibintu tube tubihagaritse nuko abwa ati oya ntago byavamo rwose yizo ubigenze bitene ni oya nje abakobwa maze kubamenya ntago ushobora kumfata imyaka ingana gutyo uri kunyina ibiki ati sawa nta kibazo gye mutona bya ati genda nkumba ndakubye noneho mu gukupa ngira ngo araza kumpamagara mbira kuko araboneza mu bintu abantu bakundana hari ukuntu umuntu kwabwa guhamagara ati sheri mbabara n'ukuri rwose byagenze gutya na gutya na gutya akwihereza ndategereza panda wapi ndabwira ndongera ndamamagara ariko nta no gusaba imbabazi ndibura ngo nsobanure n'ibintu ukuntu byagenze ariko ngusabye imbabazi ziki nakoze iki ndumva ngo ntange ngo n'imana urumva nari naramenya kamere ni ntange umuntu ngira gutyo umvanga kampanye ndabwira ndumva ni ndano kuba romantike nibura kuzumbwire ngo bimeze gutya ihangane basi mbabarira gusobanure ati ntabyo nkose ukobwa mba nange mita mva kwizima ndabona nireka negereza igihe azambwira mpamagara inshuti yanjye ndayikojeje yarambwira ati ati nari narakubwiye uriya ateretwa n'abantu bari mu rwego rwe kagaho ngo narakubwiye abaranutse none inshuti yanjye atagaho ngo narakubwiye kwisumbukuruza kwawe haturisi urisumbukuruza nambwira noke nisaba nta kibazo somva ko hari acemo nk'ukwezi mvuye yonge ancushubikanyije nkuye mu nzu mana yanyu none mbagiye muri ko ngaho nabanje mba nk'ikigoryi ndaturamye ubwo ngeze byongera na bya bintu ndaturamye mu guturama mbere yuko guturama naragize nese nandika urupapuro nafashe urupapuro ndavuga umukobwa namwohereje amafaranga umukobwa yajyaga amamagara bimeze gutya namuhaye isa mu bintu nandi bagiye kubona bagiye kuvuga agasaha ka black kagasaha ariko wabwira hano nzagakura agasaha ka black braka nziza irimo akantu kakera gutya braka nziza ni nayo buryo njya njya mu mutwe mfite braka nziza byatashye yehe ndamuhaye kandi namuguraga ibintu bihenze gusa ndamubwira ni noneho reba ibi bintu byose ndabitondekanya nagwa isaya braka sinzo washyize nagwa agakomo kandi nzamaze nange nayo warakajugunye ubwo kandi ntabwo mbizi ko yabijugunye nabyo nzi ngo ndi kubishyira mu mutwe wanjye bavuga ni isaha wayishyize ubwo warayitaye ndandika ku papuro kugira ngo naza kubyibagirwa isaha warayitaye agakomo naguhaye warakajugunye sibyo nuza profe naguhaye urayitera ugiye gusura abandi bahungu amafaranga wanyakaga yangaya warambeshyaga nahamagaye inshuti yawe imbwira ko byo kandi ko ntabyabayeho ndabimubwiye ikintu cyonyine cyavuyemo ni kimwe ni yasa ya buraka yo sorry ni yasa ya buraka yavuyemo iyo yaragifite ibindi byose byaramuhamye ati rwose mbabarira naguhamagaye icyo gihe ntagwaga ndi muri class ariko twashoje tenga guhamagara ngo mwende ndi kwamagaga narwaye ati ariko ntago byari ko byari icyo nshaka n'amafaranga ni ngaho nyumvira n'ukuri kw'Imana no ukamfatuka warangiza ukanaginije ati hangane mwana ndishari wa none namwe ngo umwana nako akuntu wikoreraga amavarisi byose umujyanye byose nyine numva byagiye mu mutwe nari za duposhe byose amaga imyaka ingahe harya itanu yose umuri hiri shuri nuko ati hangane mwana oya ndebibaho tini ndegerashya ibintu byo umuntu wazanye umugani ngo indegerashya rero sinzi aho yabibonye nuko bari abantu babura umuntu indege ijya gushya adafite urundi ruganda rw'izina ntabwo wabonaga ko umukobwa atagukunda ngiri kubibwirwa ni ngiri kandi ngiri kwibwa ndi kubyumva katago nyine mbere nge nange ubu ngubu yonse sengwe nsanga ntiyankundaga nabuze nese umuntu yewe nta no kwicara ngo twicarane sheri wawe reka mwene sheri wawe wakwemera ko yikorera amavarisi ubu ngo ntago yabyemera ntago nabyemera nawe ko byose ariko mbere kari romantike damayinga dot imyaka itanu
ukikora amavarisi urumva atari umukarani wahubwo oya nese ukiniki ko kuba romantike none no kuba nyine wumva ko nuko ntakomeza umukunzi yo era bintu byo koza umukunzi ngiye nagiraga nuko nyuma wumvaga ko ari kuba ari kumugore wanjye n'imishinga nayo imupangiye yo azaza kaba n'umwari maho nga mu rugo byarira abana biza nabona bamaze kubapanga abana azambyarira kuzabameze Mungu n'umukobwa ungasa nange abandi babiri basa nawe kuki umwe yasaga nawe impamvu tugarutse kuri kantu kumwe yasaga nawe muri ngo turabana batatu mu bana batatu ni njye mfura mukuba ni njye mfura mbese mukuba ni njye mfura physical parents turi kumwe twese bahita bona ko ari njye bucura uti gute Sista wanje arankurikira. Petit frère arankurikira. Bose ni inzego. Cyemyo ni bari bari. Papa ni urugwego ne ni murimo. Navango ndabaye umwana wa mama wande wa mama. Cyemyo? Mama ni mugufi. Eh ni mugufi nanyira baye nka mama. Imama ndavuze guri umwana agomba kubasa nanye. Navango babiri bagomba kubasa n'umukobwa kuko ni mwiza. Ni mwiza. Akoranye kujya ngo batazanye umukobwa yaransonitse agomba kubasa harimo umusa nanjye. Yego. Eh, umusa nanjye nkuko nubwo byabaye gutyo twebwe mu rugo, ubwo byose kose urumva ko mama aravuga ati mfite uwankurikije. Nawe kwibwira twicare turanaganira ngavuga ni umuhungu wanjye nuko yarankunda kuko kigero tungana. Eh, nuko ubwo munumvaga nawe ruko byagenda. Nese nuko umukobwa aza kugukatira burundu rwose. Arankatiye rero ndamuretse, ariko umva ko umutipe ndi nawe numva namumenye gutya ruko nshuti yanjye ibimbwiye. Wese gato ndashaka kumenya wa mutipe rero, waje ugiye mu rugo. Uriya mutipe nawe kujya mumenye. Uriya mutipe we urumva twabonana ngo mu rugo. Nta makuru ye nari mfiteho nuko icyo nari nzi ari mu muryango. Umuntu uwo muntu amamagara mbwiye bya Dodoni sinari nzi Dodoni ngo nindi sinari nzi kuri wa mutipe oh yes none umukobwa njye ngira ikintu niba navuga ni ubugo rye ntago mbizi kuba mfite abayegese ariko nkasubira inyuma nkajya nyine nkababwira nti mva nubwo byagenze gutya ariko ntago nabagira abanze banjye nkaganira nabo so niyo nganire nabo bayegese banjye niho ayo makuru ngenda nyakura umukobwa nyarashoye nk'amezi nk'atanu tukajya tuganira akajya rimwe yajyaga amamagara ati nshankumbuye kunsetsa none bivuze ngo icyo twari tumaranye twari twapfana relationship regate yanjye nawe ni ukugusetsa nari ndi gitete mbese he ati ni ukuri mbe ariyo bura harigiye mba numva umutima wanjye uremere niyo tuvuganye nkaruhuka kumbe uraruhuka ni gitete tu ku buryo abana babona baremye ibitete bakaruhuka so ubwo tumukuganira ubwo nyine waza kumbwira ndamwira nari kumva barumbwiza uko nyine iki kiwapfuye ikintu cyatumye utankunda ko ntari umuhungu wenda nyine urabyibizi arege ushaka kuba abona indecyo akavuga n'iki cyangwa wenda umuntu muremure ndamwira ni ariko ibyo ntabwo nabizira nshobora kuba ndi mugufi ku bw'umubiri ariko ndi muremure ku bw'umutima ku bw'umutima ndi muremure nana gushyiramo rwose nkakubika ntawe uzagukoraho cyane rwose ubugabo si bw'ubutumwa ibyo ntabwo nari mvuze ariko uvuga ati nari kuba nitutse akaba nitutse burya hari ibintu abantu bagufi tutajya tuvuga kuko tukaba twitutse si byo twaba twitutse ubundi agerageza kuba mu kuvuga agomba gusesenguramo neza nk'ubu ngubu uzambwira uti manurira kariya kantu singereyo nzakubwira ngo sinagezeyo reka reka nzashaka intebe nshake n'ibindi nk'ubu nk'ahantu mba hari igihe bambwira ngo tumanikire itara umuntu bakambwira ngo ngaragerayo se ndavuga ni aransebeje hanyuma nkafata nk'intebe nishaka izi nkubite hasi ariko ndagerayo nk'intebe nkagera cyangwa nkagerekeranya ariko nkarimanika akaba asubiyemo iryo jambo muze tubugabo nise bunuza ayayayayayi nkabyima amatwi abantu bagufi twarago biragoye nshaka kumenya umukobwa
yaje kukwerura umukobwa twaraganire nibwo yambiye uzo nkuru yambiye uti byameze gicyate rwose ndagusaba imbabazi nagenze naramumwereye sinamwaga inzoga naramumwereye mu inzoga ndamuhamagara kuri telefone nimbwira ikintu gituma unyangukanye ndambwira numva ndashaka kunsobanura buri kimwe cyose hari agapati twa twagiyemo mvuyeyo nagiye hanze mfite amanite bora bagiye kuyatwara ndamuhamagara mbwira wanyweye nanyweye arambwira ati rwose mbabarira nayo mfite umuntu umeze gutya na gutya basi mbarutumye tumucuti atari ko nuko ndeba nabari kunyanga ni uwo Diodonise ati rwose ne nuko iki wamakaniraga ati rwose nyine nibiki nibiki byagenze gutya na gutya ni ubwo nawe niba sinzi ibyo byamwongoje nayo niba ruko namubaje ibintu byinshi ati burana kuri ya wazaga mu rugo watima teguye baguteguriye ati bira byose ni wabiteguye ati bira bintu ziranyama wabonye ibiki byose buriya wari uhari narakubwiye ngo ngo ni uwo mu muryango reka da yari umushara niye niyewe anari buraye nkwadukira nka gusoma ngo reka reka nibyo ari kuvuma usa njye nari kukwemerera yaragukitaga mbega ubwo umukobwa biranjye kwimuganisha uri umwana mubi pe nzagurwa ndavuga nti none se kuki byagenze gutya ni none se mama wawe nyine iwanje ababyeyi na musaza wawe buriya none ngiraje kugira ikibazo kuri musaza wawe musaza wawe yarafite imyaka 17 mama we yarabizi uri ari umushere wawe ati yarabizi none se yarazi ko ngewe ndi iki ndaho ngaho ati nyine yarazi ko nawe ntereta oya gen neze ko ruguse oya kada na mama we yarabizi oya ati mama yarabizi ko ntereta none se musaza wawe yarabizi ati ko yarabizi ko ne musaza wawe yarabizi ko nangu tereta ati musaza ubwo yaricaraga akavuga ati birye shaturi kagorye gusa we musaza wenda mutekerereza ndavuga ni bora musaza ni nkuko nanye nabivuga musaza wabira namutekerezaga ndura arakagorye ndi iki ati rya shaha nubundi byatanze n'ibyice kuruta ibigi Ara bintu bibabaza mu buzima ariko bikanashimisha pe sibyo nese ubivuze ngo umukobwa gukunda udufaranga wamuhaga cha twari duke ariko ngo ntumu twose twakoreraga twose kabo anyare bwo bukene nge fite nese ugi wena ubona ko bagukoresha gukwenda oya ubu nabibonye nyuma yo nabibonye nyuma ko ari kunkoresha pana ari nete kirasa najyaga nambara nete ubwo niyambaye nete buno kugirango njye ndebe ko nakwikinga ibibazo by'isi ndako nabisha amaso ubwo umukobwa biza kurangira nyine ariko tuntu tuganira ndamwana njyewe ntabwo nakwanga kwera ibyo wankuri ako amafaranga kwera ndi menshi mwana menshi none siko icyo utamwishyuza none mu bintu byose namubwiye yemere ibihumbi bitanu ajya tugane na mucyurira umbabarira ngo nukuri bitanu byenza bigo ariko ni bitanu ni hamana ni bitanu ubu nibyo uzanyije amafaranga yusuzi ni hamana rwose ndabona ko udufaranga twose watumuhaga nk'amafaranga yose wamutanzeho yose kugeza uyu munsi angana iki hafi so magana ni narimo we hoye gita magana narimo magana narimo mitekereje neza none urumva ko nyiri n'umunyeshuri mbambe nki aribwo nari nkiva hanze ahubwo yo niteza imbere ngateza imbere nyine ugomba gutera imbere kuko kugeza kuri isa noneho arandenze hoya nukuri kuko yamaze gusoza sinzi umushobozi abone yanabukuye niba ari bya bike nyine ni kwakunda umuntu yivukanira umugisha agakomezanya umugisha agakomezanya umugisha n'abawufite bakagumya bakawumuhereza ubusa nk'umugisha wange se namuhaye ndamuhereza uburu sinanapfura dushumi tw'inkweto zawe niwe kutwumva muri kano kanya uwo mukobwa niwe kutwumva iki kigana aho ageze ahangaha agiye gutya gupfunda nk'umushahara umwe biragoye inavuga tuba inshuti ariko none ikintu kimbabaza hagati aho ngaho ni uko ubwo umukobwa niwe wari yari umukobwa nabaraka ariwe wari niba urasa nkaho yafunze iherezo ry'ubuzima mbambe iherezo ry'urukundo rwanjye kuri njyewe kuko nibura mbere yaho nabwo byari byarambayeho nabwo nari mfite umukobwa nakundaga ariko noneho byaje nuko n'ikibazo aza no kurwana akajya arwana n'undi muntu amukunda mbese yakundanaga n'uza nyine nawe afite umukobwa amukunda noneho angira reserve uti gute kubuha amafaranga ntabwo ntabwo ari amafaranga ashakaga yashaka kwenjoyinga ubwo naba ariko rero natangiriyeho ubundi umwana w'umukobwa yari afite umusheri aba mu Bugande arajya mu Bugande
nza muri rwa rukundo rwanje nubwitanje ngira ko kwa nakwemera kitangira urukundo kwenda bashaka bakananyica umukobwa ndaje turunda mukunze ariko mama na mama ikintu naje kubona senje nisondeka mu rukundo ushaka kubwo hejo senje nisondeka abumwe mwizirikeho ariko abumwe abamotari baramushungereraga koko none nawe agiye gukoresha mbiturufu yo kugira ngo yamabakobwa abantu za abamotari ubwo yabagiye ngo kujya ahantu tukagendana umotari akamwizirika ati doresheri wange urarwana niki umukobwa agera akajya nyizera akagafuta amafaranga gusa hembwa akayamba ngo nyamubikire akamubikira amafaranga ngavuga ni nayo kicina kimwe agafuta telefone ze uko yabaga zifite ati bumfashije telefone nge nako nshaka abantu banesha umutwe nshaka kujya mu masengesho ni mama mfite umushere w'umushere wo mu munyamashengesho we telefone ngazishyira ari ati uwe uguhamagara umwitabe ariko kwa karabizi neza ko sheri we ari mu Bugande nago yamuhamagara yego karabizi neza numva kuko ni sheri wanjye umukobwa namubona kuko nange mwumva ko kamkani Daira kicara ngeje nidunda. Na no no umukobwa nageza hano muterera ngajya mu ndiri kumuganiza ngamubwira ndumva. Ngo nta nubushobozi umve nari mfite cyo gene none ubwo naye nyize. Ayamubwira nti nzaku ubwo nari nyiga ariko ndi muri vacance. Ni nzagushi ani arantu tuzajya nkagushingira icyuzi nka ndashaka gushinga icyuzi cy'amafi. Yego. Icyo ngicyo ukajya uhuru rya mafi. Mbishe. Ayo mafi rwose azabara yawe. Sibyo nibizagenda gutya arambwira ati nshaka kujya Zimbabwe ni hoya ndagwana byemera kujya Zimbabwe Zimbabwe se uzajya no untige gute ni rwose niba ari amafaranga umbwira ushaka kuzajya kugera tayagushakira tagushakira icyo gihe arambwira ati rero nyeneye niba uri bumbi 300 byo gutangira niba uri umushinga ntawe ayo umushinga okay ni sawa 300 turabishaka 300 oya imuvanga ngo twagiye gushwana maze kugeza 180 bishyira muri ke mu muga kesi ngomba kuzaya mu hashe yakoye anabizi abona nawe yamaze kubona ko dushwanye we sinzi nawe yari ubuntu yakoze buri yari kuyandya nayo ariko ubuntu yakoze aza gushiduka yasandaye ubwo umukobwa ariko nyuma agato aza kuza mu ndi mwana w'umukobwa arimo hagati aza kuza aho ngo yabaga undi umwana w'umukobwa nawe arankunda Nano mukunkunda iyo uwo mwana rero yo ngo waje magatarankunda none ni story ndende cyane amakuze kuza kunkunda none bakajya bashwana none umwe yajya kwikinga amwe ngo ahamagare ndakubwira ati eh urari kumpamagara agahita afata telefone nayo yakoringa yo kumva iri nuza iri call wait ati urani bari kuvugana bikaba intambara bakarwana iwabo babaga baza kunyiyama bati gutushe kucyufata abana bakobwa ukabateranye bakarwana nanjye ngajya nyibicara bane ye ubugeze ku rwego rwo kujya mfata abakobwa bakarwana ku bwanjye yavuga ni ku bwanjye nyewe icyo ni kibare nibihangane ndaza kubunga sibyo ariko nyine umwenza kumuturisha agira ahindura ubuzima nyina no ntago yahinduye ubuzima atazayumva akavuga ngo nayo kuyampindura ubuzima ye we yahinduye akazi ahubwo yahinduye akazi ngumana na wa wundi akajya amagara ati ngwino unsure najya kumusura nsanga nyine yambaye urabona umuntu ujya kumusura nkuko ujya gusura sheri ugomba kwitegura sheri nsanga yambaye ukwe tukicara ariya tukaganira mu kugana ariko we muri hagati yabaga afite ibyo ashaka yambaye sume gusa akambwira ngo ino muri dushe niho ya niho gandare ne murakoga basuze ndanya ati ngo ino muri dushe nsiripe ati nurishe rwanye niho ya ee nesha rwanye guko kugurumba ibyo bintu byabaho nakobwa akava muri dushe akaza aye tugambega tukaganira utuntu turumantike turebana tubarana kanjenje nuko kariregura Nyamara umukobwa tuza gushwana umushere wagarutse wese gatoya yakubwira ngo uzumutsirite muri dushe kubera kuba bagaturi twenyine ubundi abahungu bahitaga babyemera kuki utabyemera urengeye nakuriye kuri principe yuko ngomba agaseke buriya upfunduye
igihe cyanyacyo ngo kaba karyoshye nk'indango ngo hari nango y'amata iba mu mutara ngo baba babanje kukira ukuntu amata nyine ari umuntu makano ngo kakotse ngara amata ngabaryoshye ngo baraba bayateretse ora ngo kariya ke agomba kugapfunda icyo gihe cyageze niho yashe ndagonja kureba ubwambure bwawe umukobwa kankundira tuza gushwana no musheri we abaragarutse agarutse umukobwa icyo gihe ngiye kumva abaramamagaye ati ngwe numubwire indaza mbona yabanye seri ngiye kwinjira arabyanga ngoya ngo tuganire hanze ni kuberekize mu nzara abantu ntibarahara ariko ndamwe se kose babizi ko nzana ati oya tuganire hano hari ibintu tugiye kwanda bya seri naisora twite ati oya ntago utaramuteye indaze utararyamaye ni gusende akareka ryamaye nayo ndige nari busy ati aratwite ati oya yake ngambira akora muvuka amereza inote 2400 arambye ati si 2400 ati umusatsi wangira kubona yego yari umusatsi usanzwe arambira arambira ati rero ndashaka kwisukisha icyo bita dread kandi dread ni 30,000 amereza 2400 ati kuri 2400 genda wongera andi mafaranga nisukishe dread kumbe era ama 2400 2026 nagomba kubishaka niko muri cyo gihe nari maze iminsi nguze telefone arambye ati ndabwira nda amafaranga mfite ati no ni telefone ureba waguze telefone nziza gutumbwira ngo nta amafaranga ufite kandi waguze telefone nino kuri ku Imana ntayo pe ati eh ati ntabwo bishoboka ati niba rero ibintu bidakunze yahise ambwira ati jyana amafaranga yawe jyana amafaranga numara kujyana amafaranga wowe ndabizi nimugoroba mu gitondo uragaruka nzaniye amafaranga yuzuye ni sawa ndataje ndikwitekerezaho umwana w'umukobwa kari kungura ibi ni ibiki kuko ibintu ko ntari nsanzwe mbi buzi cyaze mu rugo amafaranga nashyize kuri telefoni yangije oye yangije tangije ndamwoherereza ndenzaho amafaranga nyine yo kuza kubikuza namwoshyiriyeho amafaranga ntabwo namwohereje amafaranga 2300 namwohereje bya bine bye ndenza ndamubwira nti nta mafaranga nayabuze nta mafaranga mfite urabwira nta mafaranga ufite ndabwira nta mafaranga mfite pe atoke sawa nacyo ubwo hari nimugoroba bukeye mu gitondo sinzi ukuntu nagiye kuri profile yiwe ya WhatsApp nsanga ari ifoto y'umuntu w'umusore ukuntu ndetse ko ndabahinduye profile kuri nuza ati ati se biragutangaje nabwira nawe birananga ni se gute uyu muntu ninde ni umwe mu muryango se ati hoya atuye ni sheri wanjye ngo gwiki uyu ni sheri wawe sheri wawe ati none se sheri wawe ufite sheri ndaga inge sheri ati none ibyakunaniye ntabwo uzi ko hari abandi babikora ati ahita amaduta arambwira ati uyu ni sheri wanjye wabaga mu Bugande yaje none ugiye kunyitaho sibyo wowe waragakira ati wowe byari byaho biri aho ngaho gusa bana nyagasani umukobwa duba dushwanye dutyo ni yewe wejeri ubwo yese namburuka we noneho namamagara wapi najya kumusura iwabo nsanga umuhungu yahise namujyana sinzi iyo amujyanye umukobwa ariko ngomana nimero aje ngomo nk'amezi nk'atatu ndamuhamagara nyine ubwo nza kumuhamagara numva aranyitabye ati yo bite mama urukumbuzi ndagukumere turaganiriye nyine ukurumva ko njye mujinyi bo ushira vuba nibyo nkubwiye turaganiriye ntabwo nakubwira ukuri wanjije iki kuki wambeshye kunkunda nihe mama atereka nkubwiza ukuri njyewe ntabwo nagukundaga nyine bya bindi birambaye atabwo nyine nagukundiraga imyitwarire yawe uri wa muntu nyine utarasiteresaga atake iki nina gushakiraga ntabwo yigeze ugikora ntiwanshakiraga iki amafaranga oya ntabwo ushaka amafaranga kwenjoyinga happiness kumurya kare kwagize ubwo basubuye aya hari ntabikoraho hari ibintu nagiye kera ndumva nubu ntabwo urabikora se hari icyo bita kuba inkoboke nubu ntabwo urabikora ibyo tuba tubiretse uri imanzi nuko nuko ndabyishimiye da uri imanzi ndabyishimiye nuko ni uri imanzi wabaye proud hari ikintu bayita kudacukumura ibintu ngo ujye inyuma yabyo buriya biriya bintu biragoranye ariko
Nanjye ikintu nakuriyemo ni ikintu kimwe. Nakuze yuko nzi neza yuko nanone buriya abana buriya urabona umukobwa. Hari nakuze mvuga ngo ngo yo ukoreye ngo umukobwa nabi ngo aragukubita. Tabwa ni none ni ngubitwa n'umukobwa nzaba nziriki. Aka kabiri ubwo ndi kwishuri babimbwira ngo abantu bave kwishuri narateretaga ariko ibyo ntabwo nabijyagamo cyo njye nari ndimo n'urukundo. Aka kabiri babimbwira bati buriya hari ahantu hari ukuntu winjirayo ngo ukabusanya none wabusanya ngo bikaba ikibazo ukamera ngo niba udasiramuye ngo ugasiramu waba urasiramuye ngo ugasiramu ngo bwa kabiri. Ni rero ya ntago ibyo bintu byambaho karekereka ubwo rero nakuze nzi mu gikwere byo karuko bigenda ko nshobora kujyayo nkahura n'imbibazo ngenza make rero rero umuntu ya niba yarambwira ninze muri dushe nka byanga nayindi mpamvu bwari ubwoba rw'uko atuma nsiramurwa bwa kabiri rekereka byanga ubwo nuko byagendaga ubwo nuko Imana yo mu ijuru nyine burize bayo. Hey, young age is a liar. Hey, Wanga Chan is a liar ghost. Hey, you go to Jara and get your home. Hey, hey, arakuno ako ni mugaseka kakano kanze gupfura gupfura kango mama ha nora shushye yana birenze ariko buradura impamvu sibyo bitsigatoye ukemo bibero nodo nagari nuba ngo doraka kantu sukareba ndukuvuga ngo ntago naza nitwaje icupa sinarinzi ngano karantu nigeze kujya baravuga ngo nago mwemere kwinjira na macupano kandi nge ngira ikintu kitwa cyakora bona ko nabize byo ya sebyo bitse gatoya ikintu shaka kubaza ibintu twetemo byose byari pranka oya nagari pranka ayi sway ni mamu pe cyangwa ni komedi no nizari nimana bino ntabyo rigeze mpanga nyine bahanga ukuna sawe mu bibero ntabwo yazi ko afite mu bibero no nyine umva impamvu y'ibi bibi yabe umuhamye ni izina ry'Imana umva impamvu y'ibi bintu uvuga ngo araho twize kujya muri garden ubundi yo bambwiye ngo tuyira kurana muri garden ukuntu bigenda hari ukuntu bakubuza ngo kwinjira icupa ririmo amazi aka kantu nige nakajyanye no muri bekarena murangiye ngira icyaka nkagira ikintu bitushye urabona ko mba niyanaguye kandi nta bintu birenze none kubera ko urumva ntabwo naza ngugurana n'icupa ry'amazi hari igihe barinyakira kuri ntuzi akangaka ndagafata wari uzi ko karimo iyo ushyize mu rutya nuvuga ngo karoroshye kugatwara karimo amazi urabona uba nk'icyaka cyagishize kaba koroshye kugatwara urumva niyo nagenda ndahindi kumwe n'umumotari ntiyamenye ibyabyo ibyabaye sibyo n'umusazwe ukora iki ndi n'uzamuze musanzwe ndakanika ngaho njye ndi tutarava ntabwo ndashaka kwiga no kubyina nk'uko nabonye imbyino zanjye ziragorana ariko ubona ni uku nguku bigenda da ndasetse ndapfuye oya buriya nta muntu wamenye ko karimo ibi ngibi none se mbwira urabona nashyuriranye nanze gukuramo ikote harimo akantu niyo mpamvu nanze gukuramo ikote mba narirwa inyana ariko nyine n'ubwira ngo yitwaza gutya niyo ndano ntakiwe akanywa cyane ni ukuri bwoba mva kudora imboga setse ngasaba uburenganzira nuko dukomeze nuko ubuse turacyakomeje sitori zari zizaragira ariko asobanura akunda kuvuga ko umeze gute abantu nuko gutya nyine ubibona nuko bambwira ati nuko wabaye uko utabibona nyine barambwira ngo nuko wabaye kuko nabaye sinkuzi nanjye
Niba narabaye ni ntago mbizi nayo. Ni story watubwiye zose nizo cyane ntabwo. Ya nizo pe. Ni nizo cyane. Nizo cyakobwa bakuriye this. Ntago mbizi. Aho kugira ngo ununu nabyemere. Hano mafite telefone nahamagara umwana w'umukobwa akakubwiye. Akakubwira ati se wari sheri wowe. Ya bakubwiye. Harya witwa Maniragaba Nyondo star Nyondo ni rya kukaze nyene akekazi se aho ngo mu kwigaraje nkora ngaho se Nyondo baba yadusoheze hano kiganiro ariko utarajya kukure hari hari kare nakomeje kugenza kugukurikirana mu kiganiro aka kantu ndi kugatekereza kuri Bismart ngavuze ku bintu bijyanye ngo n'abana b'abakobwa bameze gutya na gutya ngo byagenze umwana w'umukobwa nyine utacyuba tekereza ntya nti niba mfite sister wanjye utarashaka Imana ikambwira uti ko nshaka umwana w'umukobwa nshaka kugira ngo ubwo natekereje no ku bandi ba nyine bose bafite abakobwa bashiki babo nyine umwana w'umukobwa nyine w'imyitwarire myiza sinzi niba navuga ubusugi kuko ubusugi bwo simbizi ntago mbizi ikintu bya bimeze nkura nshyira mu mucunguzi noneho agacungura ikiremwa muntu byanyabye ahita n'abajyana twamubona ushatse kuvuga iki icyo nshatse kuvuga ni iki ngiki ni ukuvuga ngo abana b'abakobwa bari nabara bari kuri yise kuko nago nabareka ari mu Rwanda gusa nandi hose niko biri babumva bari ready yuko nibura harimo n'uyu numwe yabari ready sibyo yabari ready yuko nibura hashobora kuba Imana ivuze uti ndashaka umuntu nshobora kuba nange nakongera nkayoboramo nkuko uziko uriya Maria bya Maria yamushyizemo umwana yari isugi karakarazi ni na nimico yiwe yamara kumushyiramo umwana akanyina akaducungura ese abakobwa babumva bari kiriye yuko ibyo bintu bishobora kuba we harimo umuntu umwe ushobora kuza akavamo nibura akatubyarira umucunguzi ushobora kuducungura ntazenga naturenganye nibura wena kwarageje ushobora kubyara umuntu akaba narenganye ati n'undi niko mwabaye Nyundo reka dusoheze aha ngaha oya nta kibazo kandi nishimye ako ndapfuye Jera nishimye rwose ndakunda ahubwo murane ndi aranze ndi kwibaza se mana ndakora cyangwa oya ana mbona uriya aragiye uriya nagiye bamwita Jennifer yagiye ndavuga Imana ishimwe ko ugiye nabo ngo wari gutuma nza kujya kurara hano cyangwa akaza kumbwira ati ndarushye ntago nkora ntabwira nigenda yambwiye gusa ngende nigenda yewe ubundi biragoranye ntange nagwe kuko nari maze kumenya ngo hano aje gukora nawe arambwira noneho ndamubwira nimubwira ibyanjye kigaragara n'undi namusanze hano ntese wamuganirije nibura twavuganye gutyo nyine tukaba tuganira biba ngombwa ko nanjye tuvuganaho arambwira ati ndabona yatinze ngendera ariko wakwigendera ntibisoko burabwije nuramuntu nta gahunda afite yo kuvamo nini igeze kurungurukamo cyahese narebyemo nse mu gihe babonye ahaguruka aragenda ambwira ko noneho ngiye buriya aje kuriya ngira ngo aragaruka ntabwo ni hapi Imana ishimwe kuba atagarutse Imana ishimwe ko twakoranye nanjye ikiganiro ntabwo nzi ko tuza gukorana n'umuntu umeze gutyo ntacyo yese Imana iraga Nyundo wakoze cyane kubana natwe mwakoze namwe ndabashimiye muri jaride nziza ariko ko udashaka gusoza z'ikiganiro usoza turasoza nganije ni ngombwa ngo utahe ngetse nge nta nk'inkoko uriya kuva nashere nyifite bura byaragoranye nsige nta nk'inkoko gataha kare ese kubona atindanaga na sheri none biba byaranze Ako gumusheri nyine wumva ko ari tayari. Mwakoze cyane. Mwakoze cyane. Eh.